tujya twumva dufite isoni rimwe na rimwe bitewe n'ibikorwa bito twakoze cyangwa se twakoze bidashimishije cyangwa se nyine bitajyanye n'icyo twiyemeje cyangwa se nyine nabo turi bo ko kuba twatanze raporo mu kazi tari ku rwego rwiza cyangwa se nyine tukaba twafasha umuntu mu buryo budakwiye izo soni zidasanzwe kandi zidakanganye zirihanganirwa kandi zikaba zashira mu gihe gitoya nyamara isoni zidasanzwe bizwi nka toxic shame zifite ikinyuranyo gikomeye nibyo tuvuze haruguru zo ziba zifite imizimu kwiyanga ndetse no kwiyumvamo agaciro gakeya ndetse no kugira ipfurwe nyine kandi akenshi zishingiye cyane ku bikomere byakuwe mu bwana cyangwa se nyine mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu ndabasuje kandi bye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life ni mu gice tugaruka ku bibazo bitandukanye bijyanye n'ubuzima bw'umutwe mu kiganiro cy'umutsi wa none tujye kurebera hamwe byinshi ku isoni zidasanzwe cyangwa se nyine ipfunwe turerebera hamwe inkomoko yazo ibimenyetso byazo ndetse n'uburyo bwo kuzikemura mbese guhangana nazo ndetse no kongera kwiyakira mu buzima busanzwe ngewe wabibakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist mbaha ikaze twakwibaza tute se ubundi inkomoko y'izi soni zidasanzwe toxic shame ni iyihe isoni zidasanzwe toxic shame akenshi zituruka ku bikomere by'ihungabana ibizwi nka trauma by'igihe kirekire biba byarashenguye umutima nk'ihohoterwa ryo mu bwana kwirengagizwa cyangwa se ibindi bikorwa bibi byakorerwa umuntu n'abamukikije mu gihe cye cya kera nyine cyo mu bwana bwe iyo umuntu ahuye n'ihohoterwa rikomeye nko gufatwa nk'aho nta gaciro afite akenshi akurura ingaruka z'icyo kibazo mu buzima bwe bwose amasomo akura muri ubwo bwana nuko yumva ko atari umuntu ukwiye agaciro bigatuma rero yiyanga ndetse yumva ko akwiye kugira isoni kuwo ari we dore uko isoni zidasanzwe zihungabanya umuntu inkingi y'isoni zidasanzwe ni ukutiyumvamo agaciro ndetse no kwiyanga ariko kandi zishobora kugaragazwa n'ibindi bimenyetso bitandukanye birimo kwikosoza cyangwa se gusaba imbabazi bikabije mu buryo budasanzwe iyo wabwiwe amagambo menshi akunena cyane bite gusanga uhora wicira urubanza ndetse ugasaba imbabazi cyane yewe naho utakosheje ariko kugira ngo wirinde ko bigera kure ugahora uri wa muntu uhora asaba imbabazi no kubyo atakoze kugirira ibintu byose ubwoba bwo kutabikora nacyo ni ikindi kimenyetso kiranga abantu bafite iki kibazo umuntu ufite izi soni yumva ko nta kintu akora gishobora kuba cyiza keretse nyine cyabaye intangarugero cyangwa se nyine ntagereranywa cyane ngo kibe nyine kitagira ikosa na rimwe ryose ryakivugwaho ikindi kimenyetso no kwiyumvamo agaciro gakeye iyo wigishijwe ko abandi batakubonamo agaciro nawe ubwawe wumva nta gaciro ufite ikindi kimenyetso no kwiheba ndetse no kugira impungenge cyane ihohoterwa wahuye naryo ritera kwiyumva nabi ku mutima ndetse no mu mitekerereze usanga kandi hari ikindi kimenyetso kiranga abantu bafite toxic shame cyangwa nyine kugira izi soni zidasanzwe harimo kwihugiraho ndetse no gutinda gukora ibintu usanga utekereza ko ibyo ukora byose bidashobora kuba byiza bikagushyira mu mwanya rero wo gutegereza ngo wirinde kubabara cyangwa se nyine gutsindwa ikindi kimenyetso gikomeye hano no kuba umuntu yumva ko ijambo ryose umuntu wese avuze riba rishingiye ku kumucira urubanza ibi rero bituma umuntu ashidikanya ku gaciro ke rimwe na rimwe bikamutera umunaniro mwinshi bitewe n'uburyo mbene uyu muntu aba yumva yanyura umuntu uwo ari we wese mu bikorwa runaka bari gukora ushobora kutangiye kwibaza ute se ni gute nakwirinda cyangwa se ni ubuhe buryo bwo kwirwanaho ndetse no kwikura mu isoni zidasanzwe cyangwa se nyine ikibazo cya toxic shame kumenya inkomoko yazo ni ikintu cya mbere cy'ingenzi ikibanza cyane ni ukumenya aho isoni zituruka ndetse n'ibishobora guhindurwa mu bigize ubuzima bwawe kugena imipaka cyangwa se boundaries ndetse no gushyiraho uburyo bwo kuvugana n'abandi ndetse no kwihanganira ibihe bikomeye byose bishobora kugufasha kugabanya izo soni zidasanzwe ikindi kintu cy'ingenzi gikomeye hano ni ukwemera no kwiyakira burya kuba wemera uko wiyumva ndetse n'ibitekerezo burya kuba wemera uko wiyumva ndetse n'ibitekerezo bigutera kudatekana cyangwa se insecurity ni intambwe ikomeye cyane isoni izashira igihe uzisuzugura cyangwa se nyine
ugashaka kuzihunga ahubwo aho kuzihunga ndetse no kuzisuzugura ukwiye kuzitegereza ukazisuzuma neza kandi nyine ugashaka uko wazitambuka. Ikindi kintu gikomeye hano cy'ingenzi cyo gukora no kwigirira impuhwe. Ibabarire nawe si wowe wikwihutisha ibintu. Tuza wumve ko gutakaza igihe cyangwa se nyine kunanirwa atari ibintu bikwiye gutuma wicira urubanza. Ushaka inama z'abahanga nacyo ni ikintu cy'ingenzi. Burya ubujyanama bw'abahanga mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bushobora kugufasha cyane guhindura imyitwarire ndetse n'ibitekerezo byerekana isoni cyangwa se nyine kwisuzugura. Bwa nyuma na nyuma kongera kwiyubaka ndetse no gusaba inkunga ni ikintu cy'ingenzi. Gushaka inkunga y'inshuti n'umuryango byongera cyane kuri bwa buryo bwo gushaka ubufasha nyine tuvuze haruguru. Bashobora kugufasha cyane kubona uko bakubona uburyo bwiza bikagufasha cyane kongera kubona agaciro kawe ndetse no kubona ko abantu bahari bo kukwitaho ndetse bo kugufata nk'uw'agaciro. Kwinjira mu matsinda y'ubuvuzi bwo kuganira kuko twari tubivuze haruguru burya ni inkunga ikomeye cyane kubera ko burya inkunga iva ku bandi banyuze mu bibazo nk'ibyawe ishobora kugufasha gutangira urugendo rwo kwisubiza agaciro. Ndimo gana ku musozo. Isoni zidasanzwe cyangwa se ipfunwe ni ikibazo gikomeye cyane gishobora gutuma umuntu yiyanga kandi yumva nta gaciro afite. Nyamara bifashijwemo cyane n'inshuti umuryango cyangwa se nyina bahanga mu by'ubuzima bwo mutwe umuntu ashobora kuzitsinda akongera kwisubiza agaciro ndetse no kwiyubaha ndetse n'ubwo buryo urugendo rwo kubaka umutima utajya rworoha ntukwiye ucika intege na rimwe. Haranira urukundo n'icyubahiro cyawe bizagufasha gusohoka mu isoni izo arizo zose waba ufite ndetse no kongera kwishimira ubuzima. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ikiganiro tugaruka cyane ku bintu bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Uno munsi twaganiraga ku kibazo cyo kugira isoni zidasanzwe. Nimba wabikunze kura like na subscribe nimba utarayikora kugira ngo ujye uhita ubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse bidufashe no kwaguka. Ndabibutsa ko hano tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Ubaye ukeneye kugira uwo muvugana mbese kuvugana n'inzobere iyo ariyo yose twandike unyuze kuri adresi tuba twatanze aho munsi ubundi tugufashe kuko turaje ushinga n'uko twese tugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Iyo wakusanyirije ibi ngibi kandi wanabibagezagaho ndi Muhire Psychologist naho utambukira ikiganiro.